Aba bagenzi batega izi modoka zibatwara mu buryo bwa rusange hirya no hino mu mujyi wa Kigali bavuga ko batunguwe n'iki cyemezo cy'uko nta mugenzi uzongera kugendera ku ikarita y'undi nubwo haba hari amafaranga arenze y'urugendo rumwe. Muri gare mpuzamahanga Nyabugogo abagenzi batega imodoka mu buryo bwa rusange bavuga ko babuze uko bageraho bari kwerekeza, dore ko kuri ubu ngubu bari gusabwa buri muntu kugira ikarita ye. Ushatse gukorezaho undi ubu ntibyemewe, aba bagenzi bavuga ko byabagezeho ingaruka, dore ko iki cyemezo batari barakibwiwe cyangwa se batari barakimenyeshejwe bakifuza ko cyasubirwamo. Ikibazo gihari urareba nk'ubu ngubu nta makarita ya izitapendigo nta zihari ahangaha. Uyu nk'uyu ni umukecuru wanjye avuye inyanza mu cyaro yaraje kunsura ngeze hari ansana na karita ze, none umu ngubu ntago yemera ngo mbe namukurizaho we agende, ntago yemera wabyemera. Uyu bayi ngomba ko mfata ikarita yanjye nyimuhereze igendereho nagaruka baraza kuyimara imbona ukuntu njye nagendana. None ibintu tubona bizajya bitugeraho ingaruka bitewe nuko wazanaga umuntu ukamukorezaho ugashyira amafaranga menshi ukabakoreza ari nka batatu mwese mukagendera icyarimwe. Ariko urumva niba nk'abantu batatu bizajya bisaba nk'iminota 15. Hari igihe umuntu aba arimo kuza yihuta wenda akibagirwa nk'ikarita cyangwa satana yifite mugenzi we baba bari kumwe yafiteho akamukorezaho. Urumva rero kirabangamye muri make. Wowe ukava nko mu ntara udafite ikarita none ukabwira nk'umushoferi cyangwa undi muntu runaka ati nkorezaho ngende, gusa mu bigaragara urumva ko bibangamiye abaturage. Nk'uwo muntu ikarita ashobora kuyikoresha iyo gihe umuntu amukorejeho kandi akaba atazongera kuzagaruka muri uwo mujyi ari ukugira gusa agera aho agomba kujya gusura nk'abo bavandimwe cyangwa bari bantu runaka. Urwego ngenzuramikorere RURA ruvuga ko umugenzi yemerewe gukozaho inshuro ya kabiri ari uko hashize iminota 5. Iki cyemezo cyo kuba nta mugenzi uzongera gukoresha ikarita imwe na mugenzi we ngo kigamije guca ikibazo cy'uburiganya no guhangana n'abari barabigize ubucuruzi bakishyuza abaturage amafaranga y'umurengera. Ikarita bayakoreshaga nabi, aho mu by'ukuri wasangaga umuntu hari ababigize nka business bajyaga tubabona ku cyapa ugasanga umuntu afashe ikarita akakira amafaranga mu ntoki rimwe na rimwe akakira na menshi kurenza y'urugendo, akabwira abantu ko abakorezaho. Hari abashoferi bafatanyaga n'abantu b'abakarasi bagafata kadi ariko mu by'ukuri zidafite amafaranga bakajya bazikozaho bakakira amafaranga mu ntoki bakabeshya ko bakorejeho abantu ariko mu by'ukuri batakojejeho kuko nta mafaranga bagare kuri izo kadi, bityo bigatuma ibigo bitwara abagenzi bihomba. Uje rimwe ashobora no kuba atari n'umunyarwanda ari n'umunyamahanga akaba yayisubiza bakamusubiza amafaranga aho kugira ngo dukomeze turebere amafaranga yibwe serivisi zibe mbi. Ubuyobozi bw'ikigo AC Group gikoreye amakarita ya Tap and Go cyo cyishimiye iki cyemezo. Benimana Edeni ushinzwe Tap and Go muri iki kigo yemeza ko aya makarita yifashishwa mu gutega imodoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange atazigera abura ku isoko. Amakarita rwose arahari, ntihagire ugira igihunga ko atari bubona amakarita. N'uwabona atabonye ikarita ahantu hamwe na hamwe cyangwa ahandi cyangwa adaciwe igiciro nyacyo aricyo ikarita imwe ni 500 yaduhamagara kuri 66655. Kugeza ubu abagenzi basaga miliyoni imwe n'igice nibo bakoresha amakarita ya Tap and Go batega izi modoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange mu mujyi wa Kigali. Jean Paul Turatsinze, Televiziyo Rwanda, i Kigali.